I don't want peace. Kado, amafaranga ndabona turi kuyarya, nkabona sinzi ibintu uri kwikora. Yewe, tugiye kuvuga ngo niba dutuburiye abantu, sibyo? Niba tumwatse nka phone, sibyo, nkayigurisha 20,000, ndaguha 3000 kuko Jesus is Lord. Umva, wagihushiye mbaze. Kasongo ye. Shyira hasi, shyira hasi, parika. Weho amafaranga, humura, sibyo? Amafaranga turayatubura, humura, njye amafaranga ndayaguha, wigira ikibazo. Ariko ukamubaza akandi kabazo, kubera ndi umwana, ni njyewe ugiye guhitamo ngo umpe 3000? None ejo bundi wafashe angahe? Amafaranga rero niba bikugoye kuyafata, uzajya ufata angahe? Njyewe ndafata 15, utware bitanu. Hari ikindi nshaka? Ariko sha, urabizi neza ko ari njye wakuzanye muri uwo mwuga. Muri uwo mwuga se, nunyirukana nkagutanga, byo biraba bivutse icyo ukura umutekano? Mba mubwire sha, nta bantu bajya badukinisha iwacu. Ibyo ngibyo ubimenye, ushobora kuntanga nkaguhiga, aho nagufatira nahita nkwica. Rero kubera izo mpamvu, cyangwa se ntarebe, reka twibe ibintu, nzajya nguha 30%, kuko ntabwo naguha 75% ngo tugabanye. Kuko ugomba kuba 85%. Umva sha. Ibyo kuvuga 85. Ngaho ziba nabyumva. Reka manze kuvuga ngo urangiza aho gato kawe nubwo utumva. Baro hasi, niba tuvuze ngo tugiye kwiba phone, uceceke. None se ntabwo ari njye wakuzanye muri uyu mwuga, nkanaguha igitekerezo cyo kuwuzamo? Oh my Ndabyemera. God. Hanyuma se ubwo ngubwo waretse njye nkazajya mfata amafaranga, nkamenya uko ndakugabanya, nshaka nayo naguha. Njyewe kankubwire ahubwo, ceceka, ceceka, genda gake, genda gake, genda gake, uyu ni uwanjye. Bite musore? Ibyo ni bibi ntabwo witonze, ariko ushobora kuba nkunzanira amayinite nkahamagara data bro wa nijoro, nkaba nkahamagara mu rugo nyine habaye akabazo. Njyewe nshaka guhamagara mu rugo, ingurube yanjye irapfuye, wenda waza kubonaho n'ikiro cy'ibintu, sibyo? Mbabarira unizeho, ni gatoya gusa, ni uguhamagara. Nabibonaga ibiro by'i. La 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 lava, chicken. Steve's lava chicken, yeah, it's tasty as hell. Ooh, mama Sita, now you're ringing the bell. Crispy and juicy, now you're having a snack. Ooh, super spicy, it's a lava attack. Nta ribi, sawa, nta kibazo. Jesus, Jesus. Ariko urumva ajya gushaka amariza akagera ahantu hose ra. Rwose niho ageze, ariko njyewe waba wigendera, njye nari muherekeje. Ugenda Gusa. Ujya he? Uretse amanza agaruka. Uriya musore wawe ko ataza ngo bavangamo telefone nigendere. Uvuze ngo iki? Ubwo ndi Umusore kwihuta. wande? Umusore wande? Ariko njyewe yaranyihagarikiye mbona ndi kwitambukira, ari kunyereka ngo reba udusozi, reba imisozi. Umva, reka nkubwire shaho. Will you keep quiet? Rwose ndi kurengana rwose. Reka nkubwire rero shaho, iyo mikino ntago nyishaka. Telefone yanjye murayimpa, ntago muyimpa? Baza uwo wayihaye ayiguhe. Uzi ko uri Mwaye muri kumenyera. kumwe, ndagukubita. Tugendane, telefone yanjye ndayishaka. Tugendane hehe? Ariko rero mu cyaro, nubwo bahita mu cyaro, izina ryabo bararibeshyeye. Mu cyaro niho i Kigali, ahubwo nuko abantu batabizi gusa. Telefone yanjye ntigiyemo amasegonda 2.